mwiza avuzwa mu ijuru abaye urya munsi mwiza uhebuje abakijijwe bo mu isi bose baza mwitaba abakoranirije mu ijuru rye ubwo impanda z'Uwiteka ziza haleluya haleluya nshima Imana kuko uyu mwanya mbonye kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana muri kumwe na Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel tugiye kuganira ku ijambo dusanga mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu umurongo wa cyenda ravuga ngo Umwami Imana ntitinza isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinza ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka ahubwo ishaka ko bose bihana Amen. Hano turabona ijambo ryiza, ijambo ry'Imana, ijambo rigaragaza kwihangana kw'Imana gutandukanye n'abandi bantu bumva Imana yaza ku buryo bari bakiri mu byaha yabahana ndetse ntibagire uko bagira ubugingo. Ariko Imana yacu yo yihangana cyo tubona ku Mwami Imana isezerano ryayo itaritinza oya ntabwo iritinza kuko Imana ntabwo ibona igihe nk'abantu Imana yacu iri hejuru y'ibihe kandi ibihe ntabwo bibarwa mu ijuru ntabwo mu ijuru ubwira mu ijuru rero mu ijuru ntabwo ibi bihe bibarwayo kuko ntabwo ubwira umuntu rero we ahora arushywa no kutihangana yumva Imana yasohoza isezerano ariko Imana yo irakomeza kwihangana Imana itinda kurimbura ibintu byose atari uko yahindutse oya ahubwo itegereza yuko itegereza yihanganye kugira ngo hagire abisubiraho bakihana ng'Imana yacu igira ibambe igira ubuntu itegereza ko abantu bose bakwihana bakabona ubugingo buhoraho Imana rero ishimirwe ko ihora ishaka igushakashaka nanjye inyihanganira kugira ngo dushobore kwihana dushobore kugenda nk'uko ibishaka dusanga kandi ko Imana iby'Imana ishaka ni byiza kandi byemerwa n'imbere y'umukiza wacu yuko ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri iyo tubamenye ukuri rero nicyo Paulo yabwiraga Timoteyo amubwira kujya asengera abayobozi asengera abami n'abatware kugira ngo duhore mu mahoro akamwinginga ko agomba akamuhugurira kwingingira abantu bose ndetse no kubasengera akabasabira ndetse akabashimira ahangaha rero tubona yuko ni umurimo wacu abakristo kugira ngo nabo batuyobora nabo tubasabire kugira ngo nabo bazabone ubugingo buhoraho kuko Imana iduhuza Yesu Kristo nk'umuhuza wacu n'Imana niwe wenyine kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu nawe n'umuntu niwe Yesu Kristo witangiye kuba incungu ya bose nabo batware rero Paulo yamusabaga kujya abasengera abingingira nabo kugira ngo ibibarushya mu buyobozi Imana ibafashe ibarinde nabo bashobore kwihana kugira ngo bazabone ubugingo buhoraho hano rero tubonye neza yuko Imana idatinza isezerano ryayo ahubwo hari impamvu nuko ishaka ko abantu bose bihana ishaka ko abantu bose bamenye ukuri bagakizwa bakakira Yesu umwami n'umukiza wabo kugira ngo nabo bazatahe ijuru bazatahe tuzatahane aho Yesu Kristo yagiye kudutegurira Uwiteka rero abane natwe twese kandi akomeze kuduha gukomeza kwihana gushaka kwezwa n'umwuka wera kugira ngo tuzabane nawe kuko ari hafi agiye kuza kandi azaza adutunguye kuko niko ijambo ry'Imana rivuga tugomba rero guhora twiteguye tukaba amaso nk'aba bakobwa batanu b'abanyabwenge tukagira kwizera kw'ibyo Imana yavuze ari ukuri noneho kandi tugahora twihana tukavuga ubutumwa bwiza kugira ngo n'abandi bose bihane tubasengera mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka we kugira ngo bakizwe Uwiteka rero abane namwe kandi Yesu abakomeze muri uru rugendo
n'umurimo mufite wo gusengera abo bose, Uwiteka abaha imbaraga kandi abashoboze mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yeah.